reka dusenga Imana yacu turagushimiye cyane ntiryera gucyubahiro tugushimiye uburyo wakoresheje umuhungu wawe tugushimiye amagambo meza twize tugushimiye ko tugeze ku rugabano bwa kabiri ubwo watuyoboye mu gihe cyatambutse turakwinginze kugira ngo turinde kujya kure yawe ahubwo dufashe kugira ngo tubane maso nawe twemere inama tugira twemere icyo uvugana natwe bityo tuzabashe gutsindira aho abatubanje batsindiwe ukibona muri gahunda tugiye gukurikizaho turakwinze kugira ngo twigishe uko twareba amaso yawe tukabasha gukira turifuza gukira nta muntu n'umwe ukurikiye gahunda n'uzayikurikira udashaka gukira reka utwigishe uburyo bufatika bwatuma dukira turakwinze kugira ngo gahunda ya kabiri tugiye kujyamo nayo uyituyobore mu izina rya Yesu amen. Yesu ashimwe muranyumva neza okay amen. Ndishimye cyane kandi ndashima Imana yabanye natwe ikaba iduhaye amahirwe yo kugira ngo tumbure ijambo ryayo n'iby'igiciro cyinshi cyane izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Ndashima Imana niyo yateguye gahunda kuko muri gahunda yacu umuntu wese aba afite gahunda baragiye ategura zitandukanye ariko Imana yo yashimye ko iyi iba gahunda yayo yuko tubana mu ijambo ryayo muri uyu munsi kandi ikindi kintu gikomeye nshimira n'Imana nuko ntabwo nigeze mvugana n'urangije kwigisha ariko ahantu asoreje ikintangaje nuko ahantu asoreje mbonye ariho turi buze gutangirira donc aravuze ngo turi ku rugabano bwa kabiri. Biratangaje kuko mwabibonye ku social media atandukanye nabwiye abantu ko turi buze kuganira ku kureba amaso y'Imana kugira ngo tubashe kubaho. Rero Imana iratangaje niba yateguye gahunda zayo zose niyo iba izi ibyadukiza niyo iba izi ibyadufasha niyo iba izi ibiri bubanze n'ibigomba guheruka donc Imana niyo ibizi byose no kwishimira cyane. Tuyoganira amagambo meza tuyoganira amagambo meza cyane ndabasaba mbinyiga kugira ngo aya magambo tugiye kuganira rwose duhuguke kugira ngo adufashe ndabinginze bantu b'Imana ari umuntu ugiye kuri iki cyigisho live ari umuntu uzajya ukurikira nyuma kiri broadcasted ari umuntu uzajya ukurikira nyuma y'igihe runaka ndabinginze ko imbabazi Imana umuntu wese abere maso ubugingo bwe ko tugiye kwiga kureba amaso h'Uwiteka tugiye kwiga kureba hehe mu maso h'Uwiteka ni ijambo rikomeye kuko umuntu ashaka kwibaza ati ko nta muntu umwe nzi barebye mu maso h'Uwiteka ariko tugiye kubireba kandi ndabararikira mbinginga kugira ngo urituba amaso Imana yaza kubitwigisha ntago ari ngiri bubigishe ahubwo ni Imana iri bitwigishe tuza kumbura ijambo ryayo tuza gukoresha amasomo menshi cyane ndabasaba kugira ngo mube maso umuntu uri bucikanwe n'ikintu kimwe araza gusigara suko ari gahunda yanjye suko ari icyifuzo cyanjye cy'uko umuntu yaza gusigara ariko ndababwiza ukuri umuntu uri bucikwe gatoya araza gusigara kubw'ibyo ndabasabye kugira ngo tubane maso nk'uko Yesu yabusabye wa Petero tubane maso byibura isaha imwe nanjye ndabasabye iyi minota mike itanageze ku isaha tugiye kumarana tubane maso. Reka mbere yuko twongera kubumbura ibyanditswe byera twongere twicishe bugufi kugira ngo Imana itwigishe maze dusenge. Mana yacu Mana dukunda turagushimiye cyane izina ryawe rihabwe icyubahiro tugushimiye ijambo ryawe watwigishije tugushimiye ko nirwanya natwe muri uyu munsi n'ubu twishyize mu biganza byawe kugira ngo uze utwigishe uvugane natwe turi abanyabyaha dukora ibyangwa n'amaso yawe turakwinze kugira ngo utweze tugiye kwiga uko tukareba amaso yawe tugakira turakwinze kugira ngo ubitwigishe tubyumve kandi tunabishyire mu bikorwa twe kubyiga gusa kugira ngo bihinduke teori ahubwo turakwinze kugira ngo bihinduke imwe mu ngingo zigize imibereho yacu ya buri munsi tugushimiye ko mfise gusenga kwacu kandi kudusubije tusabye mu izina rya Yesu amen. Mw'isi uyu munsi hariho ibibazo bikomeye
hari ibibazo bikomeye. Kuva isi yabaho abantu benshi bahora bibaza bati Yesu azagaruka ryari, Yesu azaza ryari, ese tuzajya mu ijuru ryari? Kuva kuri Adamu yari afite iryo sezerano, nk'uko twese tubizi mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 3, Imana yaramubwiye yuko hari umwana uzavuka w'isezerano, nawe yari afite isezerano. Nawe yaraga yibaza ati ariko se ibyo bizaba ryari, nzabona umucunguzi ryari, igihe cyo kugira ngo mbane nanjye n'umucunguzi kizaba ryari, kizaba ryari? Rero nubwo abantu bibaza ibyo bibazo byose, ndagira mabwire yuko muri kino gihe turimo Imana iri kuduha igisubizo cy'icyo kibazo. Imana iri kuduha message nziza cyane. Imana iri kutubwira yuko turi hafi yo gutaha imuhira. Mu bibazo dufite uyu munsi, mu bantu dupfusha umunsi ku munsi, mu nzara, mu byorezo, intambara, inkongi z'imiriro, inzangano, kugambanirana, muri ibyo bintu byose birimo biraba uyu munsi, nta kabuza n'ubutumwa Imana iri kutwohereza itubwira yuko turi hafi kugera imuhira. Nshuti bavandimwe, ndagira mbamenyeshe yuko turi hafi gutaha, turi hafi gutaha. Iyo umubyeyi ari hafi kubyara aba afite imyiteguro arimo arakora. Iyo umuntu ari hafi kugera mu rugo avuye mu rugendo rwa kure, avuye mu rugendo amazemo imyaka myinshi cyane, aba afite ukuntu agomba kwitwara kubera ko abavuga yuko ari hafi kugera mu rugo. Mu gitabo cyitwa Ivugabutumwa aranditse ngo ijuru ryose rifite amatsiko, riri kwitegura umunsi ukomeye w'Uwiteka, umunsi wo gucungura abana b'i Siyoni. Igihe cyo gutegereza kiri hafi kurangira. Haleluya! Igihe cyo gutegereza twategereje imyaka myinshi. Ibaze kuva aho isi yabereyeho kugeza iki gihe turategereje. Ariko muri iki gitabo cyiza cy'Ivugabutumwa aranditse ngo igihe cyo gutegereza kiri hafi kugenza gute? Kiri hafi kurangira. Abagenzi bategereje igihe kirekire igihugu cy'isezerano bari hafi kugera imuhira. Ndumva nkwiriye kurangurura cyane ko twegereje imuhira. Haleluya! Vuba bidatinze tugiye gusohora igihe Kristo agiye kuzaza gucungura, gukoranya abacunguwe bo mu bwoko bwe. Muri uyu munsi, mu bintu biri kubaho uyu munsi mw'isi, ni ibintu bidasanzwe. Umwigisha umbanjirije yabivuzeho, yabikomojeho gatoya. Mw'isi uyu munsi hari kuba ibintu bidasanzwe. Hari kuba ukudashikama mu byizerwa, icyitwa religious relativism, ukudashikama mu byizerwa. Religious relativism, ikinyarwanda cyayo nuko nacyita, ni uburyo abantu donc iby'Imana babifashe mu buryo buri relative. Baravuga bati ibyo umuntu wese yizera ntacyo bitwaye, twese tugize umuryango wa Gikristo. Hari umuyobozi umwe mu bayobozi b'itorero ryacu wese kuvuga ayo magambo ati twese reka tugize umuryango mu muryango wa Gikristo. Bivuga ngo abantu bose ntacyo binsaba kujya kubwiriza umuntu uri mu myizero runaka, ntacyo binsaba kujya kubwiriza umuntu uri mu idini runaka, oya, ahubwo tugize umuryango umwe. Nyamara sibyo, ntabwo ari ijambo ry'Imana rivuga, ahubwo ijambo ry'Imana ryerekana yuko hari ahantu abantu bagomba kuva n'ahantu abantu bagomba kujya, twabyemera cyangwa tutabyemera. Nubwo byatuma tugira abantu batwanga, nubwo byatuma tugira abantu dukunda, nubwo byagabanya inshuti umuntu afite, ariko ntabwo abantu bagomba kuguma mu kintu cya religious relativism. Ni ukuvuga ngo ni ukudashikama mu byizerwa, birimo biraganisha abantu mu guhuriza hamwe amadini, muri ecumenisme. Kandi byose nta kindi bigendereye uretse kwambura abantu umudendezo w'umutimanama, umudendezo wo kugira ngo bayoborwe n'umutimanama wabo. Ahubwo abantu bari kugenda bayoborwa mu kugira ngo babeho bafatirwa ibyemezo, cyangwa se babeho badakoresha umutimanama wabo uko ijambo ry'Imana ribategeka. Ibyo bintu byose rero nubwo bimeze bityo, harimo ikintu cyiza. Ntabwo tugomba gukomeza kubira mu kintu kibi gusa, ahubwo tugomba no kubiramo ikintu cyiza kibirimo. Icyiza kibirimo ni ikihe? Ni uko ibintu biri kudogera hano mu isi, uko ibintu biri kuba bibi cyane hano mu isi, ndagira bamenyeshe yuko uko mu isi mu bigaragara hasa naho hari état d'urgence, hasa naho hari ikintu cyo wavuga ngo ni ibintu byose bisa naho biri kwigendera ku muvuduko w'ibyihutirwa. Ndagira bamenyeshe inshuti z'Imana yuko no mu ijuru niko barimo barihutira cyane kugira ngo bakora ibishoboka byose kugira ngo Yesu agaruke vuba, maze njye namwe ducungurwe. Haleluya! Hari ibibazo bibiri rero tugomba kwibaza. Tugomba kwibaza ngo mu ijuru ni iki barimo barakora kugira ngo ubwoko bw'Imana bucungurwe. Mu ijuru ni iki barimo barakora kugira ngo Kristo batebutse kugaruka kwa Kristo. Icyo ni ikibazo cya mbere tugomba kwibaza. Ikibazo cya kabiri tugomba kwibaza ni ikivuga ngo ni iki Imana impamagaranye nawe twebwe abari hano mu isi kugira ngo dukore, bityo dutebutse ugucungurwa kwacu, Yesu atazagaruka agasanga tutamwiteguye. Ibyo bibazo bibiri nibyo tugiye kwibaza, kandi ajya amenyesha yuko ibibazo bibiri ntitubasha kubisubiza. Turaba tubonye impamvu ziri practical, turaba tubonye ibintu bifatika bitari amagambo,
ahubwo tugomba gushyira mu bikorwa kugira ngo dutebutse kugaruka kwande kwa Kristo. Nibyo bibazo tugiye kwibaza, kandi turabaza ijambo ry'Imana ribonera igisubizo. Nitubasha gusubiza ikibazo cya mbere cyo kwibaza ngo mu ijuru n'iki bari gukora kugira ngo batebutse kugaruka kwa Kristo, birahita bitworohera kubona n'igisubizo cy'ikibazo cya kabiri kibaza ngo ni iki noneho ngewe namwe Imana iri kudushakaho kugira ngo dutebutse kugaruka kwa Kristo. Umunyazaburi mu gihe ari mu gihe nagereranya n'ibibazo natwe turimo mu gihe nk'iki, mu bibazo ibyo nababwiye, mu bibazo by'inzara, intambara, ibyorezo, akarengane, kugambanirwa n'ibindi byinshi ntafite umwanya wo kurondora muri kano kanya, uretse ko atari na ngombwa ko umuntu anabivugaho kubera ko ubwabyo birahari kandi byanahanuwe ndetse bigomba no gusohora. Ijambo ry'Imana niki ririmo riratubwira. Ijambo ry'Imana ikimo riratubwira. Umunyezaburi mu gihe nawe yari mu bibazo nk'ibyo yasenze isengesho ryitwa isengesho ry'amaganya. Muri iryo sengesho ubwo narisomaga nabonyemo igisubizo cyiza cyane, ari nacyo umutwe w'icyigisho tugiye kwiga. Ni igisubizo, ni isengesho ry'amaganya, isengesho ryiza cyane. Zaburi igice cya 80 turasoma duhere ku murongo wa 2 tugeze ku murongo wa 4, ahasigaye tubone isengesho ryiza cyane. Umurongo wa 2 muri Bibiliya zimwe, izindi Bibiliya babita umurongo wa 1. Zaburi igice cya 80 tugiye gusoma duhere ku murongo wa 1, handitse ngo icyaranditse ngo wa mwungeri w'Abisirayeli we, wa mwungeri w'Abisirayeli we, tega ugutwi, ni wowe ushorera aba Yozefu nk'umukumbi, yewe wicara hejuru y'abakerubi rabagirana, imbere y'Abefurayimu n'Abanyenyamini n'Abamanase, kangura imbaraga zawe uze udukize. Umurongo wa 4 rero nashakaga cyane. Mana utwigarurire, umuricishe mu maso hawe, natwe turakira. Kambabazi, mu gihe turimo umuntu wese akeneye agakiza. Reka ndeke kuvuga umuntu wese kubera ko hari nabo nabonye batwika Bibiliya. Iyo nsanganyamatsiko tuzayigarukaho ejo, tuzagira umwanya wo kubyigaho nkuko nababwiye yuko ndi gustreaminga live kuri YouTube. Tuzabyigaho tuzabiganiraho, tuzabireba. Reka ndeke kuvuga ngo abantu bose bashaka agakiza kubera ko siko abantu bose bagashaka. Mana utwigarurire, umurongo wa 4, umurikishe mu maso hawe, natwe turakira. Murumva gucira kw'abantu b'Imana gushingiye kuki? Ni byiza yuko twagiye twiga inshuro nyinshi amagambo tukiga tuti dukeneye gukizwa, dukeneye agakiza, kiragakiza, ariko rimwe na rimwe ntitubire mu buryo buri practical, ntitubire mu buryo bufatika. None ijambo ry'Imana ritubwiye uburyo twakira. Dawidi yarasenze ati, Mana umurikishe mu maso hawe, numara kutumurikira mu maso hawe turagenza gute? Turakira, turabyizeye neza. Yari abizi neza yuko gukira kwe gushingiye mu kumurikirwa n'Imana, mu kubona mu maso h'Imana. Kandi iri sengesho igitangaje ntabwo yabisabye rimwe, ahubwo yabisabye inshuro 3 mu isengesho rye. Ku murongo wa 8 arongera asenga ati, Mana Nyiringabo utwigarurire, umurikishe mu maso hawe, natwe turakira. Dawidi yarasobanukiwe neza yuko gukira kwe nta handi gushingiye mu kureba mu maso hande, mu maso h'Uwiteka. Saho gusa, no ku murongo wa 20 yarongera bisubiramo, arongera asenga ati, Uwiteka Mana Nyiringabo utwigarurire, umurikishe mu maso hawe, natwe turakira. None ndagira mbabazi, kubera iki Dawidi yasengaga asaba Imana yuko Imana yamurikira mu maso he, yamara kumwereka mu maso he yahabona akabona gukira? Nuko hari ibanga rishingiye mu kureba mu maso h'Uwiteka. Nuko mu maso h'Uwiteka harimo ikintu kidasanzwe, umuntu aramutse aharebye nta kabuza yakira. Nshuti bavandimwe, ndagira mbabwize ukuri yuko Dawidi yarazi neza ikiri mu maso h'Uwiteka. Yarazi neza yuko aramutse abashe kureba mu maso h'Uwiteka yakira. Nanjye muri kano kanya ubutumwa Imana yampaye ngomba kubasangiza nuko nitira mu maso h'Uwiteka turibashe kugenza gute? Turibashe gukira. Rimwe na rimwe amaso yacu tuyihangaho, rimwe na rimwe amaso yacu tuyarebaho, ubundi tukareba abantu, ariko ni gake cyane tubasha kureba mu maso h'Uwiteka. Hari n'igihe tutanemera yuko umuntu abasha kureba mu maso h'Uwiteka kubera ko tutazi uburyo umuntu yareba mu maso h'Uwiteka, cyangwa se ubundi tutizera yuko umuntu yareba mu maso h'Uwiteka. Ndagira mbamenyeshe yuko Dawidi yarasobanukiwe neza yuko ari maso h'Uwiteka yagenza gute? Yakira. Ibyo bintu yabisenze inshuro 3 mu isengesho rimwe, nuko yarasobanukiwe neza ibanga riri mu kureba mu maso h'Uwiteka. None agakiza gashingiye mu kureba mu maso h'Uwiteka naka. Igitabo cy'Imigani igice cya 16 umurongo wa 15 araduha igisubizo. Imigani igice cya 16 umurongo wa 15 araduha igisubizo. Imigani igice cya 16 umurongo wa 15 handitse ibanga rishingiye mu kureba
mu maso h'Uwiteka. Mu maso h'Uwiteka hari irihe banga? Haranditse ngo Imigani 16:15. Iyo maso h'umwami hakeye bitera ubugingo. Iyo maso h'umwami hakeye bitera ubugingo. Iyo maso h'umwami hakeye bitera iki? Bitera ubugingo. Si ubugingo gusa, kandi urukundo rwe rusa n'igicu kimanura imvura y'umuhindo. Amen. Mu maso h'Imana, mu maso h'Uwiteka, Dawidi yasengaga ati nuhatumurikishiriza turakira. Nuko yarasobanukiwe yuko mu maso h'Uwiteka harimo ubugingo, mu maso h'Uwiteka harimo imvura y'umuhindo. None muri kino gihe twaba dukeneye imvura, twaba dukeneye Mwuka Wera. Yego turimo turasaba Mwuka Wera, ariko nubwo turi kumusaba ntabwo tuzi uburyo twamubona, ntabwo tuzi uburyo twamwakira, ntabwo tuzi uburyo twabasha kumusingira. Kandi muri kino gihe se dukeneye ubugingo. Ntekereza yuko nta muntu ukurikiye iki cyigisho udakeneye ubugingo buhoraho. Ntekereza yuko nta muntu afashe umwanya we, ntekereza ko nta muntu afashe amafaranga ye akajya kuri YouTube cyangwa se agakurikira igiciro kiri recorded udakeneye ubugingo buhoraho. Niba dukeneye ubugingo buhoraho, niba dukeneye gukira, Dawidi yarasenze ngo utumurikishe maso hawe turagenza gute? Turakira. Kandi mu Migani dusomye yuko mu maso h'umwami yo hakeye bitera ubugingo. Si ubugingo gusa, hanamanura imvura, kandi imvura y'umuhindo. Muri make, mu maso h'Imana iyo tubashije kuhareba tuhavanamo ibintu bibiri. Tuhareba ubugingo, tuhakura ubugingo, tukanahakura iki? Imvura, kandi imvura y'umuhindo. Amen. Kuva na kera byari umugambi w'Imana yuko abantu bagomba kureba amaso h'Imana. Imana ikirema Dawidi, Imana ikirema Adamu, ntabwo Adamu yarebaga Imana mu buryo budafatika, ahubwo Imana yarebanaga na Adamu imbona nkubone. Kubera iki? Uko Dawidi yitegerezaga amaso h'Imana niko yavanaga ubugingo, niko ubugingo bwatemberaga. Ubugingo bukava mu maso y'Imana bukagenda bugakomereza muri Adamu, Adamu agakomeza kubaho ubugingo, cyangwa se agakomeza kugira ubugingo buzima. Ariko muri kino gihe twebwe ntabwo tubasha kureba Imana. Ijambo ry'Imana tubwiye yuko kubera icyaha Imana ntabwo tukibasha kwira mu buryo bufatika, ahubwo abakurambere bacu ba mbere mu buturo bwera bayirebaga hari umwenda, hari inyegamo, hari umwenda ucinze wabashaga gutuma abantu batareba Imana, kubera ko iyo bayireba bari kubasha kugenza gute? Bari gupfa. Nicyo cyatumye Imana tubasha kuva Adamu yakora icyaha utabasha kuyireba, ni icyaha. N'uyu munsi ibyaha byanjye, ibyaha byawe nibyo bituma tutareba mu maso h'Uwiteka, nibyo bituma tutabasha gusingira ubugingo, nibyo bibasha gutuma tudahabwa Umwuka Wera, nibyo bibasha turiho uyu munsi nta byiringiro by'agakiza dufite. Nuko abantu babayeho bakora ibyaha. Igitabo cya Yesaya 59:2 hatubwira igituma umuntu atareba mu maso h'Imana. Tubashe ngiye gusubira inyuma. Ijambo ry'Imana tubwiye isengesho rya Dawidi yasengaga ubwo yari mu bihe bihwanye n'ibihe turimo, ndetse turimo turinjiramo mu buryo bw'umwihariko. Yarasenze ngo Mana utumurikishe maso hawe, nutumurikishe maso turagenza gute? Turakira. Mu maso w'Uwiteka yarizeyemo iki? Igice Zaburi Imigani 16:15. Mu maso w'Uwiteka yarizeye yuko harimo ubugingo, hakabamo n'imvura y'umuhindo. Tuzi neza ko imvura y'umuhindo ishushanya Mwuka Wera umuntu ahabwa yamaze kwihanira ibyaha. Imvura y'itumba yo n'imbaraga ni Mwuka Wera umuntu ahabwa none akajya guhamya. None twebwe ntabwo mu maso w'Uwiteka tukihareba. Igituma tutahareba ni ibyaha. Yesaya 59:2 haranditse ngo, Yesaya 59:2, ariko reka dore ko umurongo wa mbere haranditse ngo dore ko Uwiteka ni kwaheze ngo ananirwe gukiza, n'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva, ahubwo gukiranirwa kwanyu, umurongo wa 2, niko kwabatandukanyije n'Imana yanyu, n'ibyaha byanyu nibyo bitera kubima amaso ikanga no kumva. Murumva igituma mu maso h'Uwiteka tutahareba ari iki? Ijambo ry'Imana tubwiye neza muri Yesaya ngo ni ugukiranirwa kwacu niko gutuma Imana itwima amaso, mu maso hayo ntitubashe kuhareba. Kandi ibyaha byacu nibyo bituma Imana itwima amaso yayo ntitubashe kuyireba. Hagati yacu n'Imana hakaba hari igihwanye igisa n'umwenda. Igituma ababwiriza, abapastoro, abizera, abaririmbyi, abacuruzi, abahinzi, abanyeshuri, abandi nawe wishyiremo uwo uriwe ntavuze. Igituma batareba amaso h'Imana si uko runaka ababangamiye, si uko runaka ariwe uri hagati yabo n'Imana, oya. Ahubwo Bibiliya itubwiye neza yuko ni ibyaha by'abantu nibyo byabatandukanyije n'iki? N'Imana. Ibyaha byacu, ibicumuro byacu nibyo bimwe bidutandukanya n'Imana, nibyo bituma tutareba mu maso h'Uwiteka. Kandi amaso h'Uwiteka niho tubasha gukura ubugingo, niho tubasha gukura Mwuka Wera, niho tubasha kureba tukagenza gute? Tugakira. None kababaza, hari ababwiriza badafite agakiza kubera ko ari ababwiriza bakora ibyaha?
cyane rwose. Hari abapasitoro badakijijwe, kandi impamvu badakijijwe bakibwira ko hari bubangamiwe n'abarayiki. Icyakora ijambo ry'Imana rikaba ritweretse yuko abarayiki atari bo kibazo, ahubwo ikibazo ari ibyaha byabo. Nubwo ari abapasitoro ari abanyabyaha, ijambo ry'Imana bivuze, ntabwo ari ngewe. Riravuze ngo ibyaha byanyu, gukiranirwa kwanyu niko gutuma Uwiteka abima iki? Amaso. Mukure inyegamo y'abarayiki imbere yanyu, ahubwo mushyire amaso yanyu ku byaha byanyu, maze nimara kubyihana murebe yuko mutareba amaso y'Uwiteka, kandi muhareba murahakura ubugingo, murahakura iki? Murahakura umwuka wera, murahareba muhavana agakiza. Abanyeshuri, abacuruzi, abahinzi, nk'uko yabivugaga, abacuruzi baravuga bati leta iratubangamiye, leta iravuga ngo abacuruzi bari gutuma gahunda za leta zitagenda neza. Ariko ndababwiza ukuri, ibyo byose ni gahunda ya Satani ushaka gutuma abantu batirebaho ngo bamenye yuko ibyaha byabo mu ngeri, buri muntu wese mu cyiciro buri muntu wese arimo, avana amaso ku bantu, ahubwo ayihangeho amenye ngo ibyaha byanjye nibyo bitandukanyije na Kristo, nibyo biri gutuma ntabasha kureba Uwiteka, ko nimero ndabasha kugenza gute? Ndabasha gukira. Icyaha nicyo gitumye n'abategereje batabasha kubona amaso y'Imana. Icyaha nicyo gitumye niyo rimwe no mu bantu bamwe babashije kureba amaso y'Imana baraharebye ari nk'umuriro. Ijambo ry'Imana ritubwira bamwe mu bantu bagiye bareba Imana, Bibiliya itubwira neza yuko barebaga Imana ari nk'umuriro. Abandi Imana byayisabye gushyira umwenda ukingiriza hagati yabo nayo kugira ngo batabasha kuyireba, kuko Bibiliya ivuga ko bayirebye bagenza gute? Bayirebye bapfa. Bibiliya ariko itubwira neza yuko muri kino gihe tubasha kureba Imana. Amen. Bibiliya itubwira neza yuko tubasha kureba Imana. Mu gitabo cy'Urwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 6 hatubwira neza amagambo akurikira. Igitabo cy'Abakorinto, Urwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 4 umurongo wa 6 turanditse ngo Imana yategetse umucyo kuva uturutse mu mwijima, niyo yaviriye imitima yacu kugira ngo imurikishe ubwenge bwo kumenya ubwiza bw'Imana buri mu maso ha Yesu Kristo. Amen. Ijambo ry'Imana ritweretse uburyo twabasha kureba ubwiza bw'Imana. Ngiye gusubiramo iri somo. Imana yategetse umucyo kuva uturutse mu mwijima, niyo yaviriye imitima yacu kugira ngo imurikishe ubwenge bwo kumenya. Mukurikire neza, nababwiye yuko tugiye kwiga ibintu biri practical, ntabwo ngiye kubigisha amateori. Kugira ngo imurikishe ubwenge bwo kumenya ubwiza bw'Imana buri mu maso ha Yesu Kristo. None kamabaza, mu maso ha Yesu tubasha kuhareba gute? Mu maso ha Yesu tubasha kuhareba binyuze mu kwiga ubwenge bwo kumenya ubwiza bw'iki? Bw'Imana. Mu yandi magambo, kumenya ubwiza bw'Imana nibyo bibasha gutuma tureba amaso hande ha Yesu Kristo. Iyo turebye amaso ha Yesu Kristo nibwo tubasha kubona ubugingo, tukabona na mwuka wera ushushanywa n'umwuka ushushanywa n'imvura y'umuhindo. Sinzi niba iki kintu mucyumvise neza. Ko nabo cyumvise biratworohera neza guhita dukurikira andi ma. Reka dufate urugero kuri Mose, kuko biriya iri somo riri sophistique. Iri somo hari ukuntu Paulo yari umuhanga, murabizi ko Paulo yarize amashuri menshi cyane. Ntabwo Paulo imvugo ye abantu babashaka kuyumva mu buryo bworoheye abantu benshi cyane. Reka turebe. Bibiliya iravuze ngo Imana yategetse umucyo kuva uturutse mu mwijima, niyo yaviriye imitima yacu kugira ngo imurikishe ubwenge bwo kumenya. Nuko ngo kureba amaso ha Yesu, Imana ibikoresha ubwenge bwo kugenza gute? Ubwenge bwo kumenya. None reka dufate urugero kuri Mose. Mose yigeze asenga abwira Imana ngo ari ku musozi, Imana ndashaka kukureba, ndashaka kureba amaso hawe. Bibiliya itubwira yuko Mose yarebye Imana amaso ku maso ntiyapfa. Niko ijambo ry'Imana ritubwira. Uretse ko atigeze ayireba amaso ku maso nk'uko turimo turarebana, ahubwo Bibiliya itubwira ko yarebye Imana mu buhe buryo? Amaze kubwira Imana yuko ashaka kureba Imana, Bibiliya itubwira neza yuko Imana yamweretse imico yayo. Imana yamwigishije uwo iriyo. Imana yamubwiye ngo ndi Uwiteka Imana ifite kugira neza kwinshi n'imbabazi, Imana itinda kurakara, Imana y'imbabazi, Imana itinda kugira, Imana igira neza, Imana yihutira kubabarira, Imana itinda kurakara. Imubwira imico yayo. Noneho mu yandi magambo, ubwo Mose yigaga iyo mico y'Imana, ubwo Imana yabwiraga Mose ikamubwira ngo ndi Imana itinda kurakara, Mose akiga ngo gutinda kurakara ni iki? Ndi Imana ihutira kubabarira, Mose akamenya ngo Imana ihutira kubabarira mu buhe buryo? Ubwo Mose yigaga iyo mico y'Imana, ubwenge bwo kumenya ubwiza bw'Imana, ko ubwiza bw'Imana ni imico yayo. Ubwiza bw'Imana ni imico y'Imana. Mu kuva niko ijambo ry'Imana tubwira, ntabwo ngiye gufata umwanya wo kubigisha ko ubwiza bw'Imana ari imico y'Imana, ariko ubwiza bw'Imana ni imico yayo. Kwiga rero cyangwa se kumenya imico y'Imana nibyo bisobanuye kureba mu maso ha Yesu.
nibyo bisobanuye kumenya mu maso, nibyo bisobanuye kureba amaso y'Imana. Mu yandi magambo, iyo turimo turiga imico y'Imana tuba turimo turareba amaso y'iki, mu maso y'Imana. Niba Bibiliya itubwira yuko Mose yarebye amaso y'Imana ntiyapfa, Bibiliya mu yandi magambo irashaka kutubwira yuko binyuze mu kwiga imico y'Imana, binyuze mu kwiga imico y'Imana, binyuze mu kumenya ubwiza bw'Imana, ariko kureba mu maso ha Yesu, njyewe namwe tuba turimo tureba mu maso y'Imana. Kandi aho mu maso y'Imana hari ikintu tuvanamo agakiza, tuvanamo ubugingo, kandi tukavanamo na Mwuka Wera nk'imvura y'umuhindo. Haleluya. None ko Mose yarebye mu maso y'Imana, niko ijambo ry'Imana tubwira, twebwe ni hehe twarebera imico y'Imana? Ese ne twakwigira imico y'Imana? Ni henge namwe twarebera mu maso y'Imana? Igisubizo cyoroshye cyane ni muri Bibiliya. Ntabwo dukeneye kujya kuryama kugira ngo turote, ntabwo dukeneye kujya kubaza umuhanuzi, apotre, bishop, shehe, papa, pasiteri, umubwiriza uwo ari wese kugira ngo ajye kutubwira ngo dore imico y'Imana niyi. Hoya, ahubwo dukeneye gufata umwanya tukiga Bibiliya, tukabumbura ijambo ry'Imana. Ko nitwiga ijambo ry'Imana, ndababwiza ukuri, tuzareba imico y'Imana kandi tuzayimenya. Amen. Nitwiga ijambo ry'Imana, nitwiga Bibiliya, ndababwiza ukuri, ntabwo mbabeshye, tuzamenya imico y'Imana. Bibiliya njya nkunda kubwira abantu yuko ari Facebook y'Imana. If we face the book, nitureba ko Facebook ni amagambo abiri, ni Facebook, ni igitabo cy'amashusho, cyangwa se mu yandi magambo ni ushobora gufacinga, we can face the book, dushobora kureba mu gitabo. Abo ukoresha icyo gitabo murabyumva. Nitureba mu gitabo, if we face the book, tuzareba imico y'Imana. Bibiliya ni Facebook y'Imana. Amen. Niko utari Facebook y'Imana Bibiliya. Nuko binyuze mu kwiga Bibiliya, urabizi iyo ugiye kuri Facebook, ubasha kujya kuri Facebook yanjye ukamenya inshuti zanjye zose mfite, ukamenya ibintu nkunda, ukamenya ibyo nanga. Ubasha kujya kuri Facebook ukavuga uti Alain kubera ko akunda gupostinga ibi nibi, Alain akunda ibi nibi, yanga ibi nibi, avuga ibi nibi. Ukamenya ibintu nkunda ku likinga. Hari ibintu byinshi mbona sinkiriho like, hari n'ibindi ndeba nkakiriho like. Ubasha kumenya ngo nkunda ibi, nanga ibi ngibi. Natwe nitujya mu ijambo ry'Imana kababaza, tuzamenya inshuti z'Imana. Yego, tuzamenya inshuti z'Imana. Reka turebe koko Bibiliya ari Facebook y'Imana. Tuzamenya inshuti z'Imana. Yego rwose tuzamenya inshuti z'Imana. Tuzamenya ibintu Imana ikunda n'ibyo yanga. Cyane rwose tuzamenya ibintu Imana ikunda n'ibyo yanga. Tuzamenya ibintu Imana ikunda kuvuga. Imana izajya itwa-updatinga. Yego, tuzamenya amakuru y'Imana umunsi ku munsi, ntabwo tuzasigara inyuma. Ntabwo umuntu ufata umwanya munini kuri Facebook y'Imana, ufata umwanya munini ari mu ijambo ry'Imana ari kwiga imico y'Imana, ntabwo azigera ayoba, ntabwo azigera abasha guteshuka ku ntego. Ndabararikira inshuti z'Imana kugira ngo twe gufata umwanya munini tureba Facebook z'abandi, Instagram z'abandi, YouTube ziriho ibintu bidahisha Imana icyubahiro, ahubwo dufata umwanya munini tumare muri Facebook y'Imana, tumare turi kwiga ijambo ry'Imana, twiga imico y'Imana. Nitwiga imico y'Imana nk'uko twayibonye mu ijambo ry'Imana, uko twamaze gusoma mu gakari k'Abakorinto 4:6, binyuze mu kumenya ubwiza bw'Imana, tuzaba turimo turareba amaso hande, mu maso ha Yesu. Kubera iki? Kuko kureba amaso y'Imana nibwo tubasha kubona agakiza. Kureba amaso y'Imana niho tubasha gukura ubugingo, tukanakura Mwuka Wera nk'uko ijambo ry'Imana ryatubwiye. Kandi amaso y'Imana ntabwo duhita tuhareba ngo bite birangira. Nkuko utajya kuri Facebook umunsi umwe ngo uhite ubimetriza, cyangwa se uhite urangiza, cyangwa tuvuga uti narayikoresheje namaze kuyireba. Oya, ahubwo iyo ugiye ukomeza gutindaho, ejo urapostinga, ejo ujya gusoma iby'abandi, ejo gutyo ugenda uyimenyera, ugenda wumva ugomba kugira ibintu upostinga umunsi ku munsi. Niko ijambo ry'Imana tubwiye yuko iyo turi kwiga iby'Imana tubireba mu ndorerwamo, tubireba buhoro buhoro, niko ijambo ry'Imana rivuga. Haranditse mu gakari k'Abakorinto 3:18. Ariko twebwe twese ubwo tureba ubwiza bw'Umwami tureba nko mu ndorerwamo. Urugakari rw'Abakorinto 3:18, niko ijambo urugakari rw'Abakorinto 3:18. Ariko twebwe twese ubwo tureba ubwiza bw'Imana tubureba nko mu ndorerwamo, mu maso hacu hadatwikiriye, duhindurirwa gusa nawe, tugahabwa ubwiza buruta ubundi kuba bwiza nk'ubw'Umwami w'umwuka. Amen. Niki ijambo ry'Imana tubwiye mu gakari k'Abakorinto 3:18. Ijambo ry'Imana twereka yuko iyo turimo turareba ubwiza bw'Imana ntabwo tubureba gusa, ahubwo iyo tubureba tugeza gute? Tuba turimo turanahindurwa. Abantu barananiwe guhinduka. Hari abantu bajya bavuga bati izi ngesi nizi zarananiye,
ni ukubera yuko udafata umwanya wo kureba. Binyuze mu formula iroroshye, by beholding we become changed. Binyuze mu kureba turahinduka. Ngiyi formula. Iyo turimo tureba ubwiza bw'umwami, tureba nko mu ndorerwamo mu maso yacu adatwikiriye, ariko ntabwo tureba gusa, ahubwo biratubwiye ngo duhita tunahindurirwa gusa na Kristo, kandi tuba duhabwa ubwiza buruta ubwo twari dufite ejo hashize. Biyani magambo, uko tureba, nabibabwiye, uko dufesinga mu gitabo, uko twiga ubwiza bw'Imana. Ubwiza bw'Imana ni imico yayo, ni amategeko y'Imana. Uko turimo turiga imico y'Imana, niko turushaho kugenda duhinduka. Ntabwo ngiye nzafata imbaraga ngo nihindure, ntabwo nzavuga ngo ibi bintu ndabikunda none mbonye ko Imana ibiciraho iteka reka nihatire kubireka. Ntabwo nzabishobora. Ariko hari ikintu mbasha kwihatira kandi nkagishobora. Mbasha kwihatira kuvuga ngo buri mu gitondo ngomba nzajya mbyuka gusoma Bibiliya. Mbasha kwihatira kuvuga ngo buri mu gitondo nzafata isaha imwe, kire telefone ku ruhande, kire ibintu byose ku ruhande, mbasha kujya mu ijambo ry'Imana. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Mbasha kuvuga ngo buri mu gitondo nzabyuka nsenga. Mbasha kuvuga ngo buri mu gitondo nzakora ibi n'ibi. Ibyo ngibyo ndabishoboye, kuruta kuvuga ngo mfite icyaha iki n'iki cyananiye, reka nze iki cyaha nkihane. Ntabwo nabishobora. Reka icyaha ndebe ko nakinesha. Ntabwo nabishobora. Ariko ninihatira kuvuga ngo reka njye mu ijambo ry'Imana, reka nsenge, reka nige ijambo ry'Imana. Bibiliya yatubwiye ngo uko tureba ubwiza bw'umwami, twarebye ibyo tubureba, ni ukwiga ijambo ry'Imana. Uko nihatira kwiga ijambo ry'Imana, niko ngenda mpinduka kandi ngahindurirwa gusa na Kristo, kandi ubwiza ngahabwa ubwiza butubwo nari mfite ejo hashize. Niko birivuze, tugahabwa ubwiza burutaho ubundi kuba bwiza. Amen. Iyo twitegereza ubwiza bw'Imana, tugenda duhinduka. Ntabwo guhinduka kubaho umunsi umwe cyangwa mu cyumweru kimwe cyangwa mu isaha imwe. Oya, bifata igihe kuva mu bwiza bumwe ujya mu bundi. Uru rugendo rero rutuma Imana ikuraho wa mwenda uri hagati yacu nayo, bityo no tukabasha kuyireba, tukabasha no kubana nayo, tukagira n'ibyo tubana nayo noneho nk'uko umukwe n'umugeni babana. Ibyo bintu bishoboka gute? Ni gute Imana ibasha gukuraho uwo mwenda? Ibyo bintu biroroshye. Ijambo ry'Imana tubwira neza yuko muri Zaburi igice cya 27:14 Bibiliya itubwira neza yuko Zaburi 27:14 biri tubwira yuko iyo nzira y'Imana iri mu buturo bwera. Mu buturo bwera niho hantu Imana yashize inzira igaragaza uburyo umwenda wakingurwaga, bityo no abantu bakabasha kureba bakitegereza ahantu Imana yabaga. Kandi mu kuva 25:8 handitse neza yuko Imana yari yavuze ngo bademere ubuturo bwera nture hagati muri umuyani magambo. Imana yari ituranye n'Abisirayeli, iyo nzira y'Imana yari mu buturo bwera. Imana ifite uburyo inyegamo cyangwa se umwenda wakingirizaga abantu kujya batareba Imana wakurwagaho. Natwe binyuze mu kwiga ijambo ry'Imana, twifashishije imvugo shusho y'ubuturo bwera, tubasha gusobanukirwa uburyo buri practical, uburyo bufatika, twabasha uwo mwenda ukingirije utuma njye namwe tureba Imana, utuma unajya mu ijambo ry'Imana ntagire ikintu afata, utuma ujya mu ijambo ry'Imana ntusobanukirwe, utuma ujya mu ijambo ry'Imana ugatangira gusinzira. Uwo mwenda ubasha gukurwaho bigashoboka. Amen. Binyuze mu buturo bwera. Ibintu byose byaberaga mu buturo bwera byo mu isezerano rya kera bwari bugendere kudusobanurira inzira y'Imana, nk'uko Zaburi 27:14 avuga ngo Mana inzira yawe iri mu buturo bwera. Ubuturo bwera bwari bufite ibice bitatu. Ntabwo ngiye gufata umwanya wo kwigisha ubuturo bwera kuko ni inyigisho ndende cyane twamaraho nk'ukwezi yewe n'umwaka tuyiga ntituyirangize. Bwari bufite ibice bitatu. Igice cya mbere cyitwaga mu rugo, cya kabiri cyitwa hera, cya gatatu cyitwa ahera cyane. Mu rugo niho haberaga igikorwa cyitwa gutsindishirizwa. Aya magambo tujye kuganira gato ku buturo bwera ndabigize mu yafate ko ni ingenzi cyane. Mu rugo niho haberaga igikorwa cyo gutsindishirizwa. Uyu munsi nge namwe dutsindishirizwa mu rugo. Ntabwo dutsindishirizwa ahera cyane. Ntabwo dutsindishirizwa ahera, dutsindishirizwa mu mvugo shusho hitwaga mu rugo. Mu rugo niho habaga igicaniro cy'ibitambo n'igikarabiro. Igicaniro cy'ibitambo cyashanyaga igitambo cya Kristo, aho Kristo yagomba gutambira. Murabizi ko ku gicaniro cy'ibitambo nafataga umwana w'intama bakamusogota bakavugira ibyaha byose bigashyirwa ku mwana w'intama, kuko ibyaha byacu Imana yabishyize kuri Kristo. Binyuze mu kwihana natwe ibyaha byacu turabifata tukabishyira kuri Kristo, akabarizwa ibyaha byacu ku gicaniro cy'ibitambo. Kandi habaga igikarabiro mu Baroma igice cya 6 igice cya 8 havuga yuko igikarabiro gishanye yuko umubatizo. Bibiliya avuga ngo Paulo yaranditse mu Baroma ngo nk'uko twabatirijwe kaye magambo nyasome nta ya paraphrasing kandi ari amagambo y'ingenzi cyane. Abaroma igice cya 6, Abaroma igice cya 6 haranditse murongo wa 4,
nuko no kubw'umubatizo Abaroma 6:4 nuko no kubw'umubatizo twahambanywe nawe mu rupfu rwe muri Kristo kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa Data wa twese abe ari nako natwe tugendera mu bugingo bushya. Murumva yuko igikarabiro cyashonyaga umubatizo myari magambo gishanya no kuzuka. Kristo ntabwo adupfiriye gusa ahubwo Kristo yaranazutse. Kristo amaze kuzuka hari umwenda wa mbere wakinguwe kuko Kristo amaze kuzuka yinjiye ahera. Niko ijambo ry'Imana ritubwira. Ahera ni mu cyumba cya kabiri habera igikorwa cyitwa kwezwa. Kuri nge namwe iyo twihanye ibyaha byacu turababarirwa, nta ruhare twabigizemo, dutsindishizwa n'ubwo kwizera gusa. Ntabwo tubasha kugira umurimo mwiza n'umwe dupresence imbere y'Imana kugira ngo Imana tubabarire. Ntawo wa muntu ujye uvuga ngo nagiye Kanyarira, nagiye ibyumba, nagiye ikibeho, nagiye kwa Yesu Nyirimpuhwe, nagiye i Bugande kuri Prayer Mountain, nagiye n'ahandi nagiye kwa Rwandamura ku butaka yavanye muri Israel n'amazi yavanye. Ayo mafilozofi yose nagiye ku butaka bwo kwa Masasu hariya imasoro. Ibyo bintu byose ni ibinyoma. Ntabwo umuntu abasha, nta kintu kimwe twa presenta imbere y'Imana kugira ngo Imana itwemere. Ibyo bintu ndababwiza ukuri, nta kintu na kimwe. Dutsindishizwa n'ubwo kwizera igitambo cya Yesu gusa. Aho ngaho ni igikorwa kibera mu rugo, ko ni igikorwa Kristo yadukoreye. Binyuze mu kwizera ibyaha byacu turabibabarirwa, Imana ikatubara nk'abatarigeze gukora ibyaha. Aho ni igikorwa cyakozwe, ariko twebwe uyu munsi tubasha kwakira bwo kwizera, ariko ntabwo igikorwa, ntabwo inzira yacu ibirangiriye aho ngaho, ahubwo tugomba gukurikira Kristo aho ajya hose. Niko ijambo ry'Imana rivuga yuko abantu bazanesha ari abakurikira umwana w'intama wagenza gute aho ajya hose. Ntabwo twamukurikiye gusa ngo tugume mu rugo, ahubwo tugomba gukurikira Kristo tukagira n'ahantu Kristo agenje gute. Kristo awari hakurikiragaho icyumba cyitwa ahera. Ahera habaga ibintu bitatu. Habaga ameza y'imitsima ashushanya Kristo yuko ari we mutima w'ubugingo, ariko kandi agashanya n'ijambo ry'Imana, aho umuntu atungwa n'umutima gusa, ahubwo umuntu atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa kandi ka Kristo. Hakaba habaga n'igicaniro cy'imibavu gishushanya yuko Kristo ari we mubavu, cyangwa se umubavu uhumura neza imbere y'Imana Data twese, kuko amasengesho yacu Kristo yavanga n'amaraso ye kugira ngo abashe guhumurira Imana Data twese. Ibyo ni inyigisho ikomeye cyane mu byahishuwe, ntabwo dufite umwanya wo kuyiga, ariko mu yandi magambo igicaniro cy'imibavu kirashushanya n'amasengesho y'abera. Habaga n'igitereko cy'amatabaza cyerekana yuko Kristo niwe mucyo w'isi, ariko kandi mu yandi magambo kikanerekana ko natwe turi umucyo w'isi. Ko Yesu yaravuze mu Matayo 5 yuko turi amatabaza, turi umucyo w'isi ugomba kujya kumurikira iyi si. Habaga n'icyumba cya gatatu, aho mu cyumba cya kabiri habera igikorwa cyo kwezwa. Ntabwo umutambyi yahajyaga rimwe, ahubwo umutambyi yahajyaga buri munsi. Byerekana yuko natwe tugomba gusenga buri munsi, tugomba kwiga ijambo ry'Imana buri munsi, tugomba kubera umucyo abatuzengurutse buri munsi. Habaga n'icyumba cya gatatu cyitwa ahera cyane, haberaga igikorwa cyitwa impongano. Umutambyi yajyagayo rimwe mu mwaka. Umunsi w'impongano mu Cyongereza impongano yitwa atonement. Atonement ushobora kugabanyamo amagambo atatu: at one moment, bivuga at one moment. Nukuvuga atonement cyangwa se impongano ni igikorwa cyabaga umunsi umwe, ariko mu magambo gifite ikintu bitwigisha yuko natwe Yesu arifuza yuko tuva ku gicaniro cy'ibitambo cyerekana yuko twihannye, twababariwe ibyaha byacu, tugakomeza imibereho ya buri munsi mu rugo cyangwa ahera, noneho aho tugomba kubaho kugira ngo twezwe ibyaha byacu, ariko kandi ibyo bikazatuganisha aho tuzabasha kubana na Kristo at one moment, tukabana nawe ubutagenza gute, ubudatandukana. Haleluya! At one moment tukabana na Yesu aho tutazongera gutandukana. Iki nicyo Kristo atwifuriza. Habaga imyenda itatu rero. Habaga umwenda winjira hera. Uwo mwenda mwasha gusoma ibyawo mu Kuva igice cya 26:36. Ntabwo turi buhasome, nkahandika. Umwenda winjiraga hera wabaga wasoma mu Kuva 26:36. Habaga n'umwenda winjiraga wakingirizaga hera cyane, donc wari hagati ya hera na hera cyane. Uwo mwenda witwaga umwenda wa kabiri, wasoma ibyawo mu Kuva 26:33 no mu Baheburayo igice cya 9:3. Ariko habaga n'undi mwenda witwaga umwenda uhora ukinguye winjiraga mu buturo. Donc wari umwenda wabari hagati y'iterano ry'Abisirayeli donc ubuturo bwera bwa sinabona ukuntu bishushanya. Ubuturo bwera bwabaga hagati, amahema akaba akikije ubwo buturo bwera. Noneho umuntu wavaga muri ayo mahema akikije ubuturo bwera, hari umwenda winjira, hari umwenda wahora gukinguye, wo ntabwo wabaga ufunze. Uwo mwenda wahora gukinguye kugira ngo umuntu wakoze icyaha naza asha kwihanaje ku gicaniro cy'ibitambo asanga umwenda ugenje gute, ukinguye. Bishushanya na ndirimbo tujya turimo ngo hari irembo ryuguruwe. Natwe uyu mwenda ukinguye werekana yuko umunyabyaha wese akinguriwe umunsi wari wose kwakira Kristo.
umunyabyaha wese abasha gusanga Kristo ari yose akagenda agasenga Imana ikagenza gute ikamubabarira bitamusabye kujya gutuka imbere ya padiri kugira ngo ajye gusaba penitensiya bitamusabye kujya kwaturira pastor runaka cya bishop runaka kugira ngo amwature cyangwa amurondorere oya niba uzi ko wakoze icyaha niba ijambo ry'Imana riko ko wakoze icyaha hari umwenda ahora gukinguye mu buturo bwera uwo mwenda ntahandi waganaga ku gicano cy'ibitambo kugira ngo umunyabyaha agere ahashushanywa naho Kristo yagenje gute yadupfiriye ku musaraba iyi myenda umwenda uhora gukinguye nta mushaka gutindaho cyane ndashaka gutinda kuri iriya myenda ibiri yindi umwenda winjiraga ahera n'umwenda winjiraga ahera cyane sirtu umwenda winjiraga ahera cyane niwo nifuza ko dutindaho kuko uyu mwenda niwo ugomba gukingurwa tukareba amaso hande mu maso h'Uwiteka mubasha kwibaza muti kuki tuzanyemo filozofi nyinshi cyane y'ubuturo bwera kandi wari watangiye tumva yuko icyigisho wenda ari icyigisho cyoroshye cyakorohera buri muntu wese kumva nanjye ntabwo ndi kwinjira mu buturo bwera mu buryo bwimbitse nabwiye ko ari icyigisho cyadufata umwaka urenga tukiga ingingo ku ngingo ariko ntabwo aribyo tugiye kwinjiramo ahubwo tukifasha ubuturo bwera kugira ngo turebe ukuntu iyi nyegamo uyu mwenda wari washyizwe hagati y'abantu n'Imana ubasha gukingurwa haleluya kandi inkuru nziza nuko uyu mwenda warakinguwe aho gusigaje gukingurwa rimwe gusa kandi rimwe ndagiye mbabwiza ukuri ntabwo uzakingurwa ngo wongere gukingwa nicyo kintu gitangaje reka turebe ibyayo mbere kugera aho Imana iba twabibonye ariho hitwa hera cyane hari imyenda ibiri yakingurwaga inshuro 3 umwenda wa mbere wakingurwaga n'umwenda winjira hera donc kuva mu rugo winjira hera umwenda wa kabiri nuva hera ujya hera cyane wakingurwaga umutambyi yinjiye ukongera no gukingurwa bwa gatatu donc ukongera no gukingurwa bwa kabiri ariko bwa gatatu kuri iyo myenda yombi umutambyi mukuru agenje gute asohotse turaza kubireba nitugera kuri uwo mwenda wa kabiri igitabo cya Matayo Mariko Luka Yohana bitwereka neza yuko Yesu yarimo arakora umurimo we mu rugo kuko Yesu yari yaraje kwitambira ibyaha byacu Yesu yaraje kuducungura Yesu yaraje kutubera ntama w'Imana ikuraho ibyaha by'abagenje gute ibyaha by'abari mu isi ariko igitabo cy'ibyahishuwe cyo kitwereka Yesu ko ari gukorera umurimo we ahera ndetse n'ahera cyane nyuma yo kuzuka niko mu gitabo cy'ibyahishuwe cya 4 umurongo wa 1 n'uwa 2 hatubwira ngo hanyuma ibyo ngiye kubona mbona mu ijuru urugero ukinguye murumva urugero ukinguye rushanwa na mwenda winjiraga ahera Yesu amaze kuzuka abantu twiganye ibyigisho by'abakuru 24 murabizi neza ko twize ibyashu igice cya 4 kitwereka umurimo Yesu yakoze ari kitwereka gahunda yari mu ijuru Yesu amaze kuzuka ariko ataragera mu ijuru ntabwo ngiye kubyigisha umuntu utaragize amahirwe azakurikira ibyigisho byitwa abakuru 24 twize azabibona twize iyi no chapitre neza cyane ibyashuwe 4:2 haranditse hanyuma ibyo ngiye kubona mbona mu ijuru girukinguye uwo ni umwenda wa mbere murumva yuko iki ni igikorwa cyabaye amaze kugenza gute amaze kuzuka arimo arazamuka mu ijuru ariko yarataragerayo ko Yesu yageze mu gice cya 5 nimuza kwiga neza ibyashuwe cya 4 mubona ko Yesu nta wari uhari ako mu gice cya 5 Yesu amaze kugenza gute yamaze kuhagera mu ijuru girukinguye kandi umva ryajwi nabanje kumva rivuga nanjye rimeze nk'iry'imanda rimbwira riti zamukuze hano kwereka ibikwiriye kuzabaho hanyuma y'ibyo muri ako kanya mba mu mwuka nuko mbona intebe y'ubwami iteretswe mu ijuru mbona n'uyicayeho kuri ya ntebe n'ubwami haturukaga imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba kandi amatabaza 7 yaka umuriro yamurikaga imbere y'iyo ntebe ayo matabaza 7 niyo myuka 7 y'Imana ubu kuba tubonye yuko iki gikorwa cyitwa urugero ukinguwe Yohana yaragiye kubona akabona amatabaza 7 ku muntu twamaze kwigana ibintu byabaga mu buturo bwera byabaga mu rugo bikaba hera na hera cyane ubu ntibyoroheye umuntu wese kumva ibyo Yohana yabonye aho byarimo byaberaga hera cyangwa hera cyane igitereko cy'amatabaza 7 cyabaga hera na hera cyane ubu urugero ukinguye rushushanya umwenda wakinguwe ahera cyane birumvikana ko ari ahera kubera ko igitereko cy'amatabaza twabibonye gishushanya imibereho tugomba kubaho turi umucyo w'isi kandi ibyo ni ibintu bitatu tugomba kubaho umunsi ku munsi nk'uko ari ibintu byarangaga ibikorwa bya buri munsi byo mu buturo bwera n'ibyaberaga mu cyumba cy'ahera Yesu yapfiriye ku gicaniro cy'ibitambo azukira ku gikarabiro ngo tukabonye ko umubatizo ushushanya urupfu no kuzuka bya Kristo ariko Yesu amaze kuzuka yahise yinjira ahera Abaheburayo 4:29 ariko atubwira Abaheburayo 4:29 hari version za Bibiliya zagize murwa nabi bakavuga ko Yesu amaze kuzuka yinjiye ahera cyane ariko sibyo ibyo nibishaka gusenya umurimo w'icya 144 Yesu amaze kuzuka yinjiye ahera cyane Abaheburayo 9:24 kuko Kristo atinjiye ahera hari mu ntoki hasuraga ahandi h'ukuri ahubwo yinjiye mu ijuru bwaho kugira ngo
kugira ngo ahagarare imbere y'Imana ku bwacu. Murumva ko Yesu yinjiye ahera amaze kugenza gute? Amaze kuzuka. Abaheburayo 9:24. Abigishwa bari barakurikiye Yesu bazi ko azahinduka umwami. Reka turebe iby'uyu mwenda uburyo wakinguwe. Kugira bavuze ko urugi rwakinguwe, rwari rukingiranye kuri bande? Rwakingutse ryari? Bibiliya itugereze yuko abigishwa bakurikiye Yesu bazi ko azaba umwami, bamwe bakicara iburyo abandi bakicara ibumoso. Bari barize ubuhanuzi bw'ibyumweru 72. Bari barize ubuhanuzi nabi kugeza ubwo bari bazi ko Yesu aje kuba umwami akima ingoma mu isi. Bityo bituma bahusha intego. Babonye Yesu agiye ku musaraba, babaye disappointed, bacitse intege. Yego, bacitse intege, bamuvaho barahunga, barangije baragenda, baravuga bati no, ntabwo icyo cyo twari twiteze. Urwo rugi rwari rukinze kuri bo ko bari barize ubuhanuzi bw'ibyumweru 72. Ntabwo bari basobanukiwe neza yuko mu byumweru 70 nibigera hagati Kristo agomba kubuzanya ibitambo n'iki n'amaturo akitanga. Maze ijambo ry'Imana tubwira yuko ariko nyuma yaho baje kujya mu cyumba cyo hejuru barasenga, biga ijambo ry'Imana, bongera kwiga ubuhanuzi bw'ibyumweru 70 neza, bongera kwiga Daniel igice cya 9 neza, basobanukirwa yuko Kristo atari yaraje kugira ngo yime ubwami bwe mu isi, ahubwo Kristo yaje kugira ngo yitange, namara kwitanga azasubire mu ijuru. Ibyo bimaze kwisobanukirwa nyuma y'iminsi bari mu cyumba cyo hejuru, bitubwira yuko basukiye mwuka wera. Ni mpamvu bavuze ngo ni igitereko cy'amatabaza 7 bahawe mwuka wera mu buryo bwuzuye, maze barahamya mu isi. Haleluya. Ariko hari undi mwenda wagomba gukingura. Uyu mwenda nanone werekana yuko hari abandi bantu bigeze kwiga nabi. Uwo mwenda ubukingiranywe. Umwenda wa mbere mu buryo wafungutse wakingutse ubwo abigishwa bari barize nabi ubuhanuzi bw'ibyumweru 70 n'abandi bantu bose, bityo bava kuri Yesu ko babonaga Yesu apfuye kandi bibwiraga yuko aje kuba umwami. Umwenda uza gukingurwa ubwo murabizi neza mu cyigisho cya mbere Petero abwirije n'intumwa, nuko babwirije ibya Kristo wabambwe, Kristo wazutse. Amen. Undi mwenda waje gukingurwa ryari? Umwenda wa kabiri, Ibyahishwe 11:19 haranditse ngo, Ibyahishwe 11:19 haranditse ngo, urusengero rw'Imana rwo mu ijuru rurakingurwa. Mu rusengero rwayo habonekamo isanduku y'isezerano ryayo, habaho imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba n'igishyitsi n'urubura rwinshi. Murumva urusengero rw'Imana rwo mu ijuru rwongeye kugenza gute? Rwongeye gukingurwa mu Ibyahishwe 11:19. Nuko mu Ibyahishwe 10 hari ibintu abantu bari barize nabi, maze bamaze kubyiga nabi bongera kuba disappointed, bongera gucika intege ko byagendekeye abigishwa nabo bari barize ubuhanuzi nabi. N'uyu munsi abantu barimo bariga ubuhanuzi nabi. Ejo bundi narebaga icyigisho umwe mu bayobozi b'itoro ryacu yarabwirije kuri rimwe mu matorero nakikurikiraga kuri YouTube, abantu bajya banyohereza nkuko nabo bakurikira ibindi byigisho tuba twigishije, ntacyo bitwaye, ntabwo ari icyaha. Ariko ndeba uburyo ari gusobanura Matayo 24, ndavuga ati Mana Nyagasani, uku niko ubuhanuzi bugomba kwiga. Matayo 24 yitwa ubuhanuzi bw'igihe cyose, ubuhanuzi bw'iteka ryose. Ayo magambo ntabwo ayanjye aranditse. Abantu bariga ubuhanuzi nabi. Dukeneye kwicara tugaca bugufi tukavuga tuti no, Mana waduhaye Bibiliya udumuka ubuhanuzi. Ntabwo ari amagambo yacu. Gamaliel nicyo yavuze. Yaravuze ati abantu niba bihagurukije bazaneshwa. Ariko niwe wewe n'umuka w'Imana, ntabwo abo bantu bashobora gutsindwa ngo bishoboke. Dufite Bibiliya n'umuka w'ubuhanuzi, ariko turimo turiga ubuhanuzi nabi. Amaherezo bizatuganisha he? Bizatuganisha ku gukomeza umwenda ukinze, kandi wagomba gukurwaho, inyegamo ikavaho, tukareba amaso h'Uwiteka, tukabona agakiza, tukabona umwuka wera, tukabona agakiza, tukabona umwuka wera, tukabona n'ubugingo, nk'uko ijambo ry'Imana ryabitubwiye mu Migani 15:15. Ibyahishwe 11:19 urusengero none rwari rukinze kubera iki? Abantu bize ubuhanuzi nabi bw'imyaka 2300. Niko ijambo ry'Imana tubwire. Ku nshuro ya kabiri abantu b'Imana barize babona William Miller biga ubuhanuzi bw'imyaka 2300 babwiga nabi, maze bibwira yuko Yesu azaza kweza iyi si nk'ubuturo bwera, nyamara Yesu yagombaga kwimuka akava hera akajya hera cyane. Maze biga ubuhanuzi nabi, bamaze kubyiga nabi, baba disappointed nk'uko n'abigishwa baba disappointed. Urugi ruba rukinze, ariko baje nabo guca bugufi, bajya mu cyumba cyo hejuru, barasenga, barongera bagenzura neza ijambo ku ijambo, umurongo ku murongo, itegeko ku itegeko. Ijambo ry'Imana tubwira neza yuko bamaze kubisobanukirwa, urugi rwarakinguwe kuri bo, maze inyandiko z'ibanze ziratubwira ngo baributse bava hera babakurikira Kristo hehe ahera cyane, kubera ko urugi uwo mwenda warukinze warugenje gute? Kuri warugenje gute? Warukinguwe. Haleluya. Murumva ukuntu inyegamo igenda ivaho, murumva ukuntu inzugi zigenda zikinguka, murumva ukuntu ya myenda idukingije ituma tutabona Imana mu maso y'Imana igomba gukingurwa. Ntabwo igomba gukingurwa amarangamutima, no. Ntabwo igomba gukingurwa kubera ibyo abantu bibwiye, ntabwo igomba gukingurwa kubera ko abantu basigaye ku gicaniro cy'ibitambo. Muri kino gihe abantu benshi bajya bavuga ati no, twiga ibya Kristo wabambwe, bagasigara ku gicaniro cy'ibitambo, bityo hakagira imyenda ibiri ikinze
ituma batabasha kugira aho babasha kubona ubwiza bw'Imana. Kandi mu kureba ubwiza bw'Imana niho hantu honyine hashingiye agakiza, hashingiye ubugingo, hashingiye no guhabwa Mwuka Wera. Ntabwo ndi kurwanya igitambo cya Yesu. Niba ari umuntu ukunda kwigisha Yesu muri Bibiliya, murabizi ndimo. Isomo ku isomo, umurongo ku murongo, tubasha kwigamo tukabona Yesu. Ariko ntabwo tugomba gusigara ku gicaniro cy'ibitambo, tugomba kuva ku gicaniro cy'ibitambo tugakurikira Kristo ahera, tukanamukikira ahera cyane. Izo nyegamo zigakurwaho kugira ngo turi maso y'Imana nituhabona. Turabona agakiza, turabona ubugingo, turabona agakiza, turabona ubugingo, turabona Mwuka Wera nk'imvura y'umuhindo. Amen. Bamaze kwiga ijambo ry'Imana, bamaze kwiga neza, urwo rugi rwarakinguwe. Rumaze gukingurwa ijambo ry'Imana, tugaye ko bakurikiye Kristo. Inyandiko zibanze mwarasomye amagambo, bakurikiye Kristo ahera cyane, maze babasha kwinjiramo, babasha gusobanukirwa neza, babasha kubona iby'Imana ivuga. Bakurikiye Kristo aho ngaho, Kristo abasukaho Umwuka Wera ufite ibintu byinshi cyane. Abasigaye murabizi yuko Satani yaraje abari bo ahuha umwuka we. Ariko urugi rwa kabiri, igitangaje cyarwo, kirimo turagana ku musozo, usigaje iminota 10. Urugi rwaho, igitangaje cyarwo nuko urugi rwo rukingurwa inshuro ebyiri. Urugi rwa kabiri, urugi rwinjira ahera cyane, rukingurwa inshuro ebyiri. Inshuro ya mbere rwarakinguwe kubera ko abantu kuva mu cya 444 babashe kwinjira. Natwe uyu munsi tubasha kwiga iby'Imana, tubasha gusobanukirwa, tukamenya ibiri ahera cyane. Ariko uru rugi nanone ruzongera gukingurwa. Niko ijambo ry'Imana tubwira. Ruzakingurwa ku nshuro ya kabiri ryari. Ibyacu 15:5. Ibya 15:5 ndetse. Hanyuma y'ibyo mbona urusengero rw'ihema ryo guhamya ryo mu ijuru rukinguye. Ruvamo abamarayika 7 bafite bya byago 7. Umurongo wa 8. Rwa rusengero rwuzura umwotsi uva mu bwiza bw'Imana no mbaraga zayo. Ntihagira umuntu n'umwe ubasha kurwinjiramo kugeza aho bya byago 7 byarangiriye. Urusengero bavandimwe cyangwa se urugi rurongera gukingurwa ryari. Ruzongera gukingurwa abamarayika basohotse bazanye ibyago 7 baje kubisuka mu isi. Bibiliya tubwiye ngo nta muntu uzongera kwinjira. Ntawe. Kubera iki? Kuko iki cy'imbabazi kizaba kirangiye. Ibyago 7 bijya gusukwa, biri tugeneze yuko umuntu azaba ari mu mwanya agomba kuba arimo. Ukiranuka azaba kiranuka, uwanduye umutima azaba yanduye umutima, umunyabyaha azakomeza abo umunyabyaha, kubera ko igihe cy'imbabazi cyo cyagenje gute kizo cyarangiye. Nshuti bavandimwe, Yesu umutambyi mukuru, ijambo ry'Imana tubwira yuko umutambyi mukuru nawe Maquet a resté dans la salle toute la nuit. Il est renvoyé quand même dans la salle. Umutambyi mukuru bitubwira yuko yinjiraga donc yanyuraga muri uyu mwenda inshuro ebyiri. Yawunyuragamo yinjiye aje gukora umurimo witwa atonement cyangwa se guhongerera atonement uko twabibonye. Kandi nanone uyu muryango wongera gukingurwa asohotse aje guhesha Abisirayeli umugisha. Ibyago 7 rero nibisuka muko tubisenye mu bya 15. Jambo ry'Imana tubwira yuko igihe cy'imbabazi cyaba cyagenje gute kitaba cyarangiye. Dukeneye guhabwa inkomezi, dukeneye guhabwa imbaraga, dukeneye gushikama mbere yuko igihe cy'ibyago 7 kigera. Kandi iki gihe kiri bugufi cyane nkuko natangiye bibabwira. Mu ijuru barimo barakora ibishoboka byose kugira ngo umurimo ugenze gute, urangire gucungura kwacu kugenze gute, gusohore. Iyi nkomezi tuyibona hirya y'umwenda. Iyi nkomezi dukeneye kwimuka, ntabwo dukeneye gutinda ku gicaro cy'ibitambo, ntabwo dukeneye gutinda ku gikarabiro, ntabwo dukeneye gutinda mu rugo, ahubwo dukeneye kwihuta. Biravuga ngo ubwami bw'Imana twaranirwa n'inkwani zirimo zirabugisha imbaraga. Dukeneye kwambukiranya, dukeneye gusigara nk'uko Pawulo yavugaga, twinjira ahera cyane kugira ngo tubashe kuhabona iyi nkomezi iboneka Abaheburayo igice cya 6 mirongo 19 kugeza ku 20. Handitse ngo ibyo byiringiro tubifite nk'igitsi ku mutima gikomeye kandi gishikamye, cinjira hirya y'umwenda ukingiriza ahera cyane, aho Yesu yatwinjiriye atubanjirije amaze guhinduka umutambyi mukuru iteka ryose mu buryo bwa Melikisedeki. Amen. Ibi byiringiro tugomba kubigira nk'igitsi ku mutima wacu. Ibyiringiro tugomba kuba tubifite kugira ngo igihe cy'ibyago 7 nikigera nkuko tubibonye, umutambyi urugi rwongera gukingurwa kabiri uzakingurwe dufite ibyiringiro bitse ku mutima wacu, twaramaze kugera aho ibyo byiringiro bihishe hirya y'umwenda. Uyu mwenda ugomba gukingurwa nshuti bavandimwe. Uyu mwenda ugomba gukingurwa. Dukeneye gusanga Kristo hirya y'umwenda ahera cyane, tukiga imico ye ariyo mategeko ye. Iyo turimo turiga iby'agakiza abantu bakavuga ngo amategeko y'Imana ntabwo agomba kuvugwa, amategeko y'Imana tuvuge Yesu gusa, tuvuge agakiza gusa. Ndajya babwanyishe yuko aho ngaho no gusigara ku gicano cy'ibitambo ntabwo uzasangwa warakurikiye umwana w'intama aho agenza gute, aho ajya hose. Dukeneye kumukurikira, tukamusanga aho ari, tukamurikirwa mu maso he, tukareba mu maso he. Ko kureba mu maso he ni ukureba imico ye. Imico ye nta yindi n'amategeko ye.
tugashyirwaho ikimenyetso, tugahabwa imbaraga kandi tukazasangwa ibyago birindwi bijya gusukwa, bikazasangwa bituri mu mugabane mwiza watazigera bashyirwaho ibyago birindwi by'imperuka. Ahera cyane hakingurwaga kabiri, ko nari maze kubabwira, hakingurwaga mu kwinjira k'umutambyi mukuru, hakanakingurwa umutambyi mukuru arimo arasohoka. Yinjiraga agiye gukora umurimo wo guhongerera. Icyo gihe byarakinguwe mu cya 444 ubwo Kristo yinjiraga ahera cyane ku bwacu, ku bwanjye nawe. Nta kindi kintu hamubesheje, aragira ngo ibyaha byawe tubimushyireho, nitumara kubimushyiraho nawe abyivaneho abishyire kuri Azazeli ni Satani. Najya gusohoka urugi ruzongera rukingurwe, nanone uwo mwenda inyegamo izongera ikingurwe. Nirukingurwa uyu mwenda, ndababwiza ukuri, tuzamureba amaso, tuzamureba duhanganye, tuzamureba twishime, kubera ko azaba aje kuduhesha umugisha. Iyo umutambyi mukuru yasohokaga amaze guhongera ibyaha by'abanyabyaha, ni iki yakoraga? Urugi rwongera gukingurwa bwa kabiri, none asohotse avuye ahera cyane. Iyo yageraga aho iteraniro ry'abisirayeli ry'abaga riri, yabaheshaga umugisha, akabahesha umugisha, maze bakamureba mu maso. Natwe niko ijambo ry'Imana ritubwira mu Byahishwe 22:24 haranditse ngo Kristo namara gusohoka uyu mwenda nukingurwa. Ijambo ry'Imana ritubwira yuko Byahishwe 22:24 haranditse ngo intama z'Imana zizabona mu maso hayo, tuzabona Yesu mu maso, izina rye rizaba ryanditswe mu ruhanga rwacu. Amen. Tuzaba Kristo duhanganye, tuzamureba mu maso, kubera ko tuzaba twaranamukurikiye aho agenje gute, aho ari, tuzamureba mu maso. Intambara ikomeye, chapitre 27 icyigisho cyitwa ububyutse bwo muri iki gihe, kuri page 332 yaranditse ngo mbere y'uko urubanza ruheruka rw'Imana rucirwa isi, mu bwoko bw'Imana hazabamo ububyutse bwo kubaha Imana kumwimerere kutigeze kubaho uhere mu bihe by'intumwa. Mwuka w'Imana imbaraga zayo bizasukwa ku bana b'Imana. Amen. Imana ikeneye ko tugira ububyutse budasanzwe, ububyutse bwo kubaha Imana kumwimerere. Ahari babayeho imyaka runaka bumva wubaha Imana ariko tuyibaha mu buryo bw'umwimerere. Imana ikeneye yuko uyubaha mu buryo bw'umwimerere. Ububyutse Imana ikeneye muri kino gihe si ububyutse bwa nyirarubeshwa, si ububyutse bwo kubaha Imana mu buryo bw'imikino, ngo uvuge ngo ndubaha Imana kuri ibi ariko ibi nibigeraho ntabwo ndi bwubaha Imana. Oya, niba kubaha Imana ari kumvira amategeko yayo, niba amategeko y'Imana adusabye ngo ubaho gutya, ugomba kuvuga ngo ukunike Imana ivuze, reka aba ariko mbaho. Ugomba kuvuga nka Yesu ngo Mana nishimira gukora ibyo ugenza gute, nishimira gukora ibyo ushaka. Kandi nyuma y'ubwo bubyutse nk'uko barasubwe neza yuko ububyutse buzaburusha ubw'intumwa zari zigenje gute, zari zifite. Aya magambo agiye kuyasuramo. Mbere y'uko urubanza ruheruka rw'Imana rucirwa isi, mu bwoko bw'Imana hazamo ububyutse bwo kubaha Imana kumwimerere. Amen. Kutigeze kubaho uhere mu bihe by'intumwa. Turasabwa kugira imibereho yo kubaha Imana kuruta uko intumwa zubahaga Imana. Kandi ibyo bizatuma Imana dusukira Mwuka Wera, iko ijambo ry'Imana rivuga. Imana irifuza ko twasaba Mwuka Wera tubikuye ku mutima. Imana irifuza ko ubwo bubyutse bwo kubaha Imana bw'imerere tubugira umushinga, tubugira gahunda tutabasha kuvuga ngo gahunda ni gahunda irangira. Oya, Imana ishaka ko iba gahunda ihoraho. Imana irifuza ko kuyubaha tubigira gahunda, nk'uko umuntu avuga ngo ngiye kwiga nzatsinda, ngiye kuzakunda uyu mukobwa mpaka tubanye, ngiye kuzakora iyi business mpaka iciyemo, ngiye kuziga iyi option mpaka nyishoboye, ngiye kuzakora ibi n'ibi. No kubaha Imana by'umwimerere, Imana ishaka ko tubigira umushinga udahomba, umushinga tuvuga ngo ntuzasubira inyuma. Abigishwa baribeshye bahabwa ikindi gihe, nk'uko twabibonye, baribeshye bagira igihe cyo kugira ngo bo bajye kwiga, namara kwiga basobanukirwe icyo habwe Mwuka Wera. Abo mu gihe cya 4 baribeshye bahabwa ikindi gihe, ku gihe iyo nyegamo yakingurwaga. Ariko twebwe ko dusomye mu Byahishwe 15 tubonye yuko twe tuhabwa ikindi gihe. Ijambo ry'Imana tubwiye neza yuko uru rugi nirwongera gukingurwa ubugira kabiri, urugi rwinjira ahera cyane, ko rwakinguwe bwa mbere mu cya 444, rugiye kuzakingurwa bwa kabiri Kristo agarutse asohotse avuye ahera cyane. Iki gihe ijambo ry'Imana rivuga ngo bizaba ari birarangiye, ntabwo twe tuzigera duhabwa amahirwe ya kabiri. Amahirwe dufite n'uyu munsi, njyewe namwe, niko ijambo ry'Imana tubwira. Igitabo cyitwa Inyandiko z'ibanze page 26 haranditsemo. Nabonye kandi ko abantu benshi batazi icyo bagomba kuba cyo kugira ngo babashe kuba imbere y'Uwiteka, badafite ubutambyi mukuru mu buturo bwera mu gihe cy'akaga. Abakira ikimenyetso cy'Imana nzima kandi bakarindwa mu gihe cy'akaga bagomba kugaragaza ishusho ya Kristo mu buryo bwuzuye. Mbega challenge! Imana irimo iradusaba kugira ngo tube imibereho igaragaza ishusho ya Kristo mu buryo bugenje gute, bwuzuye. Kristo yabaga hwate, Kristo yavugaga ate, Kristo yabwirizaga iki, Kristo yambaraga iki, Kristo yaryaga iki, Kristo yabanaga nande, Kristo yitwaraga ate, Kristo yameraga ate igihe arenganywaga. Uyu munsi turi mu gihe cy'akarengane, ariko ndi kureba ibintu abantu bari gushyira kuri YouTube
turimo turarenganywa. Tugomba kugira umutima nk'uwari muri Kristo Yesu, aho Kristo avuga ngo yari ameze nk'intama icecekera imbere y'abajya kugenza gute, kwikemura. Niko muri Yesaya igice cya 53 havuga. Turahamagarwa kumera nka Kristo mu buryo, kugaragaza ishusho ya Kristo mu buryo bugenje gute, bwuzuye. Nabonye ko benshi birengagiza umwiteguro ukenewe cyane, nyamara bakaba bari bategereje igihe cy'ihemburwa n'imvura y'itumba, bibategurira kuba abantu bashyitse bazagaragara ku munsi w'Uwiteka kandi bakaba imbere ye. Mbega uko mu gihe cy'akaga nabonye abantu benshi bahagaze badafite ubwihisho. Ko icyo badafite ubwihisho, nuko ijambo ry'Imana tubwira yuko bazaba baratandukiriye. Ntabwo bazaba barakurikiye Kristo ahera cyane, ntabwo bazaba barakurikiye Kristo hirya y'umwenda, nk'uko twabisomye mu Baheburayo, yuko ariho dufite ibyiringiro bitsika umutima, ariho dufite inkomezi. Igihe kizaba cyarabashiranye, bazakenerwa ngo Yesu Kristo amaso, ibi gihe cyaratinze. Bazabwirwa ngo mwaratinze cyane. Ariko nyandiko izibanze zitubwiye yuko bazaba bari babayeho bategereje igihe cy'ihemburwa n'igihe cyo guhabwa imvura y'itumba. Uyu munsi abantu bose bavuga ko bategereje guhabwa imvura y'itumba, ariko imibereho bafite n'umwiteguro, ntabwo bafite umwiteguro ugihwanye n'igihe tugomba kuba turimo. Ntabwo ari umwana w'intama gusa, Yesu ntabwo ari umwana w'intama wadupfiriye gusa, oya, ahubwo ni n'umutambyi wacu. Ntabwo dukeneye kwiga ibya Yesu nk'igitambo gusa, ahubwo dukeneye kubyiga nk'umutambyi wacu. Dukeneye kumwiga kugira ngo tumukurikire, tubashe kujya kwitegereza imico ye, ayo mategeko ye, tubashe gusobanukirwa ngo ni gute aya mategeko ye yahinduka imibereho yanjye. Binyuze mu kwiga twabisobanukiwe, twabyize. Binyuze mu kwiga imico, ubwiza bw'Imana, nibwo tureba amaso hande ha Yesu. Kandi maso ye niho dukura agakiza, mu maso ye niho dukura ubugingo, naho dukura imvura y'itumba. Intambara ikomeye, chapitre 28 twisuzuma rubanza, page 349 handitse ngo Satani ahimba imigambi itabarika yo kwigarura intekerezo zacu kugira ngo ze guhugira ku mirimo dukwiriye kumenyera gukora. Satani kinakora, Satani ahimba imigambi itabarika yo kwigarurira intekerezo zacu kugira ngo ze guhugira ku mirimo dukwiriye kumenyera gukora. Hari umurimo nge namwe twagombye kuba turi gukora, umurimo w'abarayiki wo kugenzura ngo pastor naka yavuze ibi. Oya, nawe mu pastor ndabizi neza ko ibyigisho mujya mubikurikira. Ntabwo umurimo wari wo kugenzura ngo arayabwirije ibi yavuze ibi ndashaka kumutega kugira ngo nzabona ahantu muhera. Urimo urahusha intego. Satani iyo ni inshingano yaguhaye kugira ngo uhushe inshingano wagombye kuri murakora. Abizera namwe ntabwo inshingano yanyu ari yo kwirwa mutubaza ngo mbese pastor ko bavuze ibi, mbese ko turimo turabona ibimeze gutya. Oya, ntabwo aricyo gihe turimo abantu b'Imana. Sinabona ukuntu babwira ukuntu dukeneye kureba amaso ha Kristo kugira ngo twakure ubugingo, twakure agakiza, twakure mwuka wera. Hari umwonge namwe dukeneye kumenyera gukora. Umushukanyi kaboherewe yanga ukuri kugaragaza igitambo gihoraho gikuraho ibyaha, kandi akananga umuhuza ukomeye. Azi ko kugira ku cyo agambiriye cyose bishingiye ku gutesha intekerezo z'abantu kuri Kristo no ku kuri kwe. Satani warabizi neza, azi ko nahushe intekerezo zacu nituvana kuri Kristo, tugatangira kuzishyira ku bantu, tugatangira kuzishyira ku bibazo, tugatangira kuzishyira ku bindi, tuzahusha intego. Satani arabizi neza, niyo mpamvu agenda kreya arema ibyo bintu byose kugira ngo duhushe intego, tareba amaso h'Uwiteka, tareba amaso ha Kristo. Abashaka kugerwaho n'ibyiza biva ku murimo w'umukiza, abashaka kugerwaho n'ibyiza biva ku murimo w'umukiza w'ubuhuza, ntibakwiriye kugira icyo bemera cyarogoye inshingano yabo yo kugera ku butungane bushyitse bubaha Imana. Aya magambo dukesoma mu ntambara ikomeye, page 349, intambara ikomeye ntoya, chapitre 28 twisuzuma rubanza. Murumva yuko abantu bashaka kugerwaho na gahunda y'Imana, abantu bashaka ko umugambi w'Imana kuva na kera usohorezwa mu mibereho yacu, ntabwo tugomba guhusha intego, ntabwo tugomba kwemera ikintu cyose cyatuma kirogoya gahunda yacu yo kugira ngo twubahe Imana mu buryo bugenje gute bwuzuye. Amasaha y'ingenzi aho kuyakoresha ku binezeza by'isi cyangwa ku kwishakira inyungu, yari akwiye kwegurirwa kwigana umwete ijambo ry'Imana no gusenga. Amen. Murumva yuko dukeneye kwigana ijambo ry'Imana no kugenza gute no gusenga. We have to face the book. Dukeneye gufata umwanya munini turi mu ijambo ry'Imana tunasenga. Ndababwiza ukuri twabibonye binyuze mu kureba tugenza gute turahinduka. Kandi umuntu utarahindutse ntabwo azajya mu ijuru. Abaheburayo 12:14, utarejejwe ntazabona umwami Imana. Abasha kuba yarababariwe, abasha kuba yaratsindishirijwe, ariko ntabwo azigera abona umwami Imana kubera ko atagenje gute yatejejwe. Kwezwa ni process isaba umuntu kureba igitabo, gufata umwanya munini tukamara mu ijambo ry'Imana. Mbese biteguye gufata umwanya munini umara mu ijambo ry'Imana? Ubwoko bw'Imana ndacyasoma mu ntambara ikomeye. Ubwoko bw'Imana bukwiriye gusobanukirwa neza n'icyigisho cy'ubuturo bwera n'icy'urubanza rw'igenzura. Murumva ahantu ibintu tugomba kwiga, ubuturo bwera n'icyigisho cy'igenzura cyangwa se urubanza rw'igenzura. Abantu bose bakwiriye kwimenyera ubwabo umwanya ndetse n'umurimo w'ubutambyi bukuru, w'umutambyi wabo mukuru. Nibitaba bityo
kugira kwizera gukenewe cyane muri kino gihe no gusohoza inshingano Imana yabahaye ntibizabashobokera. Abantu benshi bagiye kuzawusha intego, ndababwiza ukuri. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Bitewe n'iki? Bitewe n'uko basobanukiwe ubuturo bwera, basobanukiwe umurimo w'urubanza, bitewe n'uko basobanukiwe umwanya n'umurimo umukristo agenje gute arimo. Mbega ukuntu abantu benshi bashaka kwiga Kristo uri ku gicaniro cy'ibitambo aho kujya bige Kristo uri ahera cyane. Ntabwo basobanukiwe umwanya n'umurimo umutambyi mukuru agenje gute arimo arakora. Kandi mwibuke muri bya bibazo bibiri twibajije, twarebye ngo nitumenya umurimo ijuru rirakora bizatworohera kumenya umurimo natwe tugomba kugenza gute tugomba gukora. None wowe bite? Wowe uri hehe? Ese usobanukiwe aho Kristo ari? Ese aho Kristo ari niho uhanze amaso? Ese amaso yawe yahanze hehe? Uyahanze ku bintu byo mu isi cyangwa uyahanze kuyahanze Kristo? Nuyahanga Kristo ndakubwiza ukuri uzahabwa agakiza, uzabona ubugingo buhoraho kandi uzabona mwuka wera. Twabonye neza yuko uyu mwenda Kristo nava ahera cyane, umwenda usongera ikingurwe bwa kabiri kandi uzakingurwa ubutangira gukingwa kubera ko nta muntu uzabasha kongera kwinjira mu rusengero. Ijambo ry'Imana ryatwibye 15 icyo ni umugabane wa mbere werekana abantu bazaba bagiye kurimbuka, bazaba bagiye gusukwaho ibyago birindwi by'imperuka. Uwo mugabane nta muntu umwe mwifuriza. Icyakora umugabane mbifuriza ni umugabane no kugira ngo nk'uko tumaze kubisoma mu nyandiko z'ibanze no mu ntambara ikomeye ndetse no muri Bibiliya dukeneye kwihana. Yesaya 59 bitubwiye ngo igituma Imana iduhisha amaso ni ibyaha byacu. Nitwihana ibyaha byacu tuzabasha kureba amaso y'Imana bishoboke. Tuzajya mu ijambo ry'Imana turyige turisobanukirwe. Tuzajya mu ijambo ry'Imana tumere nka Dawidi tuvuge ngo nabiki ijambo rya mutima wanjye sinagenza gute sinagucumuraho. Kandi kuri uyu mugabane w'abantu bakabiri mbifuriza hari isezerano ryiza cyane ari naryo nsorejeho riboneka muri Yesaya 25:7 kugeza kwa 9. Handitse amagambo meza cyane. Haranditse ngo abazaba barakurikiye Kristo bakamukurikira ku gicaniro cy'ibitambo, bakamukurikira ku gikarabiro, bakamukurikira mu rugo ahera, bakamukurikira ahera cyane. Niki Kristo yababwiye? Yesaya 25:9 aretse ngo kuri uyu musozi niho azamariraho rwose igitwikirizo cy'ubwirabure gitwikire maso h'abantu bose. Amen. Yesu azadukuraho igitwikirizo, azadukuraho ikintu cyatumye twitwa impumyi Laodikiya, azadukuraho igitwikirizo gituma tutabasha kureba mu byiza bw'Imana, gituma tutabasha kureba maso h'Imana. Kandi n'igitwikirizo gitwikiriye amahanga yose, kandi urupfu azarumira bunguri kugeza iteka ryose. Uwiteka Imana izahanagura amara yose n'igitutsi batuka ubwoko bwayo, azagikuraho ku isi yose. Uwiteka niwe ubivuze. Nuko uwo munsi bazavuga ngo iyi niyo Mana yacu twategerezaga, nizadukiza. Uyu ni Uwiteka twategerezaga, tuzanezerwa twishimira agakiza ke. Amen. Agakiza twabonye yuko tugakomora mu kureba amaso hande, amaso h'Uwiteka. Yesu na uyu mwenda wa kabiri ugiye gukingurwa bwa kabiri winjira hera cyane ukingurwa. Ijambo ry'Imana tubwiye ko Yesu azaza ataje kuduciraho iteka ahubwo aje kuduhesha umugisha. Abazasanga baramukurikiye ku gicaniro cy'ibitambo, baramukurikiye ku gikarabiro, baramukurikiye mu rugo, bakamukurikira ahera, bakamukurikira n'ahera cyane. Imana idufashe kugira ngo dukurikire Kristo. Imana idufashe kugira ngo twitegereze amaso he. Binyuze mu kwitegereza amaso ha Yesu tubasha kuhabona agakiza nk'uko ijambo ry'Imana ryabitubwiye muri Zaburi 80. Binyuze mu kwitegereza amaso ha Yesu tubasha kuhavana ubugingo ndetse na mwuka wera nk'uko twabisomye mu gitabo cy'imigani 16. Imana idufashe kugira ngo twitegereze amaso ha Yesu. Imana idufashe kugira ngo binyuze mu kwiga ijambo ry'Imana, mu kwiga imico yayo tubashe kureba amaso ha Yesu. Nibyo gusabira nanjye nsabira mu izina rya Yesu. Amen. Katsenga Imana. Mana yacu turagushimiye cyane, tugushimiye ko wateganyije uburyo twareba amaso hawe, ndetse tugushimiye yuko umwenda wakingirizaga ubuturo bwera wa mbere wawukuyeho. Ishimwe n'icyoro byawe. N'umwenda wakingirizaga hera cyane bwa mbere wawukuyeho. Ugiye kuzakuraho umwenda mu buryo bwa kabiri. Turagusabye ngo utubashe kugukurikira, bityo tutazasangwa tutaragukurikiye. Turakwingiza Imana kugira ngo utubashe kugukurikira, udukundishe ijambo ryawe. Twabonye ko binyuze mu kwiga imico yawe tubasha kubisobanukirwa, tubasha kureba amaso ha Yesu. Twasomye mu gitabo cy'Abakorinto. Turakwingize kugira ngo Mana udukundishe kwiga ijambo ryawe. Binyuze mu kwiga ijambo ryawe twabonye ko tubasha guhindurwa. Iyo twitegereza ijambo ryawe tubasha guhindurwa tukava mu bwiza bwo tujya mu bundi. Mana tugushimiye ko wagennye uburyo bwatuma dukira. Turakwingize ngo ubwo bitwigishije mwuka wera avomera ijambo ryawe mitima yacu. Nyagasani tuzi kuri hafi kugaruka. Uduhe gukura amaso yacu kukwirebaho. Uduhe gukura amaso yacu kureba ibitubangamiye. Uduhe gukura amaso yacu kureba ku bigeragezo turi kunyuramo. Uduhe gukura amaso yacu kureba akaga ndetse n'ibihe bibi turimo turinjiramo ndetse n'ibyo turimo. Ahubwo uduhe kwihanga Kristo Mana. Binyuze mu kwihanga Kristo turahabwa imbaraga.
turakwinze kugira ngo ubidushoboze tugushimiye ko mfite gusenga kwacu kandi tugushimiye ko dusubije tusajya Imana data mu izina rya Yesu